Muraho niba munyibuka ndi umwarimu w'amarenga Theobald. Isomo ry'uyu munsi tugiye kurebera hamwe abantu bagize ishuri n'ibikoresho by'ishuri, abantu bagize ishuri harimo directeri. Reka tubisobanuye, ufata da ugasa nkaho ujyana imbere n'inyuma. Directeri, mwarimu, usa nkaho uzamura gatoya ukamanura mwarimu. Umunyeshuri, animateur, ufata udutoki tubiri ugasa nkaho usa nkaho ureba. Animatrice cyangwa animatrice. Comptable, ufata fa ugasa nkaho usubiza inyuma. Comptable. Noneho tugiye kureba ibikoresho by'ibanze by'ishuri. Harimo ikaye, ufata ibiganza byombi ugasa nkaho ubifatanya ugasa nkaho ubitandukanya. Ikaye, igitabo, usa nkaho ufatanya ya maboko ugasa nkaho ujyana gutyo birambura ugasa nkaho unyuzamo amaso. Igitabo, ikaramu, usa nkaho ufata kano gatoki ugasa nkaho ukuraho ikaramu ugasa nkaho wandika. Ikaramu, kreyo, ufata bino biganza ugasa nkaho ubizunguzaho none ugasa nkaho ushushanya kubera gutya uba ugaragaje igiti noneho ugasa nkaho ushushanya. Kreyo, noneho rate, usa nkaho ugira ra ugasa nkaho uca akarongo gutya. Rate, noneho gome, usa nkaho ufata gutya ugasa nkaho usiribanga. Gome, bate y'ibikoresho, usa nkaho ufata ibiganza byawe byombi ugasa nkaho ubifatanya ugasa nkaho ubirambura. Bate y'ibikoresho, urupapuro, ufata intoki zawe zombi ugasa nkaho umanura. Urupapuro cyangwa urupapuro, imyenda y'ishuri, inkweto, ufata bino bipfunsi byawe ugasa nkaho ubikubitanya. Inkweto, igikapu, usa nkaho uca noneho ugasa nkaho ushyira hano gutya. Igikapu, ikibaho, ufata ibiganza byawe ugasa nkaho ukandika gutya. Ikibaho, ingwa, usa nkaho ushyira ku ryinyo ryawe kano gatoki
ugasanga aho wandika ingwa intebe y'ishuri ubanza ugafata tuno dutoki twawe tubiri noneho ukatuzamura hejuru ugasanga aho udushira hano gutyo intebe y'ishuri intebe y'ishuri murakoze ukurikira isomo ry'uyu munsi mwibuke gukanda kuri ka kazogera munayisagiza n'abandi murakoze.